nusanga telefone yawe ibikora umenye yuko yatatswe na virus. Muri iyi video ngiye kukubwira ibintu bitanu bishobora kuranga telefone yatatswe na virus, ndetse nanakwereka uburyo ki wavanamo virus muri telefone yawe, cyangwa se uburyo ki wakura virusi muri telefone yawe. Ikintu cya mbere kiranga telefone yatatswe na virusi, telefone igenda gahoro cyane cyangwa se igenda gake. Icyo ngicyo ni icya mbere. Nimba uzi ko telefone yawe ifite icyo kibazo, nyandikira muri comment. Icya kabiri, telefone yawe igira pop ads cyangwa se za video zamamaza cyane, ukajya kubona muri telefone hajemo video irimo kwamamaza atari wowe wafunguye application runaka, ahubwo ari telefone irimo kuguha izo ads. Ahangaha umenye uko telefone yawe yatatswe na virus. Ikintu cya gatatu nicyo bita telefone kuba ishiramo umuriro vuba, nabyo bishobora guterwa n'amavirusi yatatse telefone yawe. Ikintu cya kane ni uko wesitara application ushyize muri telefone yawe ntago zijyamo. Application wenda nk'urugero wajya kwesitara application bakakubwira ngo not installed, ahangaha uzamenye yuko telefone yawe yatatswe na virus. Icya gatanu ari nacyo cya nyuma ni uko megabyte zawe zishira vuba utaranazikoresha, ukajya kubona zise zishira. Rero nimba telefone yawe usanze ifite iki kibazo, nyemerera tubane muri iyi video maze nkwereke uburyo ki wagikemura. Ikintu urakora mbere na mbere, tugiye kubanza turebere muri application bita Google Chrome. Abantu benshi bakunda gufunguraho browser, ugasanga ayo browser arimo amavirusi. Ikintu uzakora, uzaza uyifungure. Ukimara kuyifungura uzaza hano ngaha kuri tuno, turategereza ifunguka. Uzaza hano ngaha kuri tuno tudomo dutatu, utungutu ndakeka watubonye. Ukimara kudukandaho uzahita uza hano ngaha kuri iyi icon yanditseho ngo setting. Iyi ngiyi ya hano hasi yanditseho ngo setting, uzaza uyikanda. Ukimara kuyikandaho uza scrollinga gutya, maze uze ushake hano hantu handitse ngo site setting. Ndakeka wahabonye hano ngaha handitse ngo site setting, uzaza wakande. Ukimara kuhakanda uza scrollinga gutya, maze uze ushaka hano uzaza hano ngaha hambere handitse ngo all site. Ahangaha handitse all site cyangwa se site zose winjiye muzaza wakande. Nkuko uri kubibona, izi ngizi ni website wagiye winjira. Muri kubona ni website nyinshi. Wowe ikintu uzakora, uzaza ujye ukanda kuri kano kantu, tubanze duscrollinga gutya turebe nimba hari amahitamo ya select all ahari. Uzaza hano ngaha uhitemo hano ngaha handitse ngo delete browser data. Ahangaha uzaza uhakanda. Ukimara kuhakanda uzaza uhita ukore hano, uzaza uhitemo tuno tuntu twose uzaza utuvivure. Ukimara kutuvivura, ikintu uzakora, uzakanda hano ngaha handitse ngo delete all. Ndakeka wahabonye delete all, uzaza abariho ukanda. Ukimara kuhakanda uzongera ukore hano ngaha handitse delete, uzaza ukore hano ngaha handitse ngo delete nanone. Ahangaha niho uzaza ugakanda. Ukimara kuhakanda bizirodingaho gakeya, maze zino website zitangire kwisiba gake. Zongera uze uhakore. Nubona izi website zikomeje kwanga kuvaho, uzajya ugende ukora delete. Uzajya ukanda hano ngaha kuri, kamakwereke neza kugira ngo habone. Uzajya ukanda kuri kano kantu ka delete, maze uhite uza ukande uzakanda kuri kano kantu ka delete, maze uhite uza ukande hano ngaha handitse ngo delete and reset. Ahangaha ibi ngibi nubirangiza izi application maze kuzimaraho, izi website uzasubira inyuma gutya, maze uze ukande hano ngaha handitse ngo data stored. Ahangaha naho uzaza uhakande.
ukimara kuhakanda bazakwereka izindi website hano ngaha. Izi ngizi nazo nizo uba warinjiyemo. Ikintu uzakora rero uzaza ukanda hano handitse ngo delete all, ahangaha uzaza uhakanda. Ukimara kuhakanda nanone uzaza ukore hano ngaha handitse ngo delete, ahangaha uzaza uhakande. Uzarindiraho gakeya maze izi website zose ziveho nk'uko uri kubibona hano ngaha zishize. Ikintu uzakora rero uzava muri iyi application maze uze hano ngaha ukande kuri iyi application bita Play Store, maze uze hano ngaha muri search searching iyi application bita Avast. Uzaza ubyandike gutya, dore ngiyi ukuntu imeze. Wowe ikintu uzakora uzaza uyikorere install. Ngewe uri kubona narayisitaye, nzaza nkore open. Ukimara gukora open, ikintu uzakora uzaza hano hasi hano ngaha, kadutegerezeho gakeya ibanze yiroding. Uzahita uza hano hasi handitse ngo get start, ndakeka urimo kuhabona. Ukimara kuhakanda izi loading aho gakeya urimo kubona no automatique nyine izajya yirodinga hano hejuru, maze ibintu bigende bihinduka kugeza igeze kuri step ya nyuma. Uzategereza ibanze yirodinge, ukabona harabura step imwe. Kimara kwirodinga gutya rero bazahita bakugeza kuri dashboard imeze gutya. Ikintu uzakora, kano kantu abantu bakunda kukirengagiza ariko nak'ingenzi. Igihe ubonye kano kantu akenshi ukanda hano ngaha handitse allow. Rero ikintu uzakora uzakanda hano handitse ngo allow. Ukimara kuhakanda izahita yirodinga gutya. Wowe ikintu uzakora hano ngaha bari kugusaba kuba wakwishyura iyi application, uzakanda hano ngaha kuri kano gakubo, ntabwo dushaka kwishyura. Ukimara kuhakanda izirodinga maze wongere uhakande ku gakubo. Uzategereza application ibanze yirodinge gutya. Uri kubona bakubwiye ngo please wait, maze utegereze, ntago bizatinda, ibanze ibone access. Ukimara kwirodinga gutya rero ikintu uzakora ahangaha, uzakora hano ngaha handitse ngo continue with ads. Ahangaha hano ngaha handitse ngo continue with ads, niho uzakanda. Uzategereza baguhe ahantu hameze gutyo. Wowe ikintu uzakora uzakanda hano ngaha handitse ngo let's make, hari hasi handitse ngo let's make. Ikintu uzakora uzakanda hariya kuri skip, maze uhita ugera kuri tableau imeze gutya. Ukimara kugera kuri tableau imeze gutya, wowe uzaza hano ngaha muri runo ruziga, maze ukande hano ngaha handitse ngo start scanning, maze itangire gusikana virusi zose ziri kuri telefone yawe. Nk'uko uri kubibona itangiye gusikana, igeze kuri 7, izagera 100%. Ukubona irimo kwihuta iyo nta virusi ufite kuri telefone yawe, ariko iyo ufiteho virusi aba ari umwihariko kuko nyine itinda irimo kuzisikaninga. Uzategereza, uri kubona igeze kuri 48. Uzategereza nyabuna urakora ibyo ya subscribe nimba ugeze kuri uyu munota. Uzategereza ibanze yiroding. Uri kubona igeze kuri 55. Nk'uko urimo kubibona rero igeze 100%, bahita batugeza ahantu hameze gutya. Rero ukimara kwisikaninga uzasubira inyuma, maze uzahita ukanda ku ibuto gisubira inyuma. Nimara kwisikaninga gutya, virusi zose ziri kuri telefone yawe izaba izikoreye icyo bita resolve, cyangwa se izaba izisikaninze. Telefone yawe niba ifite virusi, bazahita babikwereka umubare wa virusi ziri kuri telefone yawe. Rero nyabona nimba uri mushyashya hano cyangwa se usanzwe hano ngaha, yandikira muri comment ikibazo ufite, maze tugukorere video igikemura. Ciao, duhurire mu zindi video tugendeye kuri comment muzaba mwaduhaye.